Ariko wa mugabo, ubwo bwari ntabwo buraguhaza. Uzi ubugari gusa. Ariko wakigabo, wajya ugabanya inda. Banyenda nongera umugongo. Bishoboka nabwo wakongera, kuko inda ugira byakabaye bisa na nuko yafatana n'umugongo. Keba nayo wo kutongera ikibuno se. Sha, Iyo umarira ibiryo ntari kucyongera, nibesheje ugakora muri iyi sosi nta y'ubunyobwa. Ni ukuri ko n'ukuri umugabo wanjye wambona. Ubu bivuge ko nkatiye neza neza. Bya cyane gutya man, njye ntabwo nkunda kugira ngo nkomeze kugushuka urukundo. Ntabwo nkubwira ukuri nkakubwira ko natagukunda. Ngenda gukunda mwana. Uzahora unkunda ko njye ntabwo ngukunda. Wa mugore we rero, buriya ntabwo wakubanye n'abantu bakuru ngo bakubwire, Mubwire. bagucire umugani. Chéri, mubwire. Baca umugani ngo, urumva, utaranirwa agaramye agira ngo ijuru riri hafi. Nanjye mubwire. Uranyumva? Uri kubyumva ngo isi itarakaranga ibwimushakira ibirungo. Umva rero, kamubwira ndakugura agacupa nayo ubunyobwa. Chéri, ndakugura agacupa, zana nanjye. Agacupa. Zana ubwo bwamusafuriye. Kandi ugahenyoka gacupa. Ndi ndakubwira akayaga. Uzi icyaba nkuzi, aho kugira ngo mbeho njyenyine nagufite, nakiyahura bikagenda. Ngize imana abakiriya, kuko n'ubundi simukunda, ahubwo waba ubabaje mama wawe. Mama wanjye. Burw'umutinoki kuri aka kagari mfashe aka. Ubwo bugari ufashe ubuzigame neza, wabubika mu nda, wabubika mu kanwa, nibwo uzajya ukwezi. Aka.